Hategekimana Claude ntuye mu karere ka Rutsiro, umurenge wo ni Ruhango. Singira muri ADPR paruwasi Nirundo, uyu mudugudu umudugudu wa Muremure. Noneho vuga ubutumwa bwawe Imana yagutumye. Ari ku itariki 11 z'ukwa mbere niho nari maze gusenga saa sita na 25 za nijoro, niho nagiye kwambona iyerekwa. Muri gakeya ntaguce mu ijambo. Yego. Fata nk'akanya gato cyane nk'iminota ibiri usenge. Yego. Dusengere buno butumwa ugiye kuvuga. Yego. Nurangiza uhita ukomerezaho, njyewe ntago ndongera kukuvugisha. Yego. Ndareka urangize ubutumwa bwawe, noneho uze gukoresha ku buryo burihuta bukarangira vuba bitewe n'uko urantunguye. Ntago nari mfite amayinite ahagije, hariho nk'iminota 20. Yego. Dusenge twubahe Uwiteka. Ndagushimye Uwiteka Mana nziza, wumva gusenga kwacu muri iki gitondo. Igitondo Mana kitubere icy'umugisha, nikitubere icy'umuvumo. Urende kumwe n'umugaragu wawe Uwiteka, yakwinginze mu byo tugiye kuganira mu magambo yawe y'ubwenge, kandi utwongerere ubwenge icyo wambwiye mwari ijoro rya 11. Mana ntagire icyo nongera cyangwa ngabanye, ahubwo nyagasani izatuba ushoboze kandi bivuge uko wabimbiye, kugira abazumva ubu butumwa isi yose nyagasani Mana bazabwumve kandi bazabashe kumvira ubu butumwa, kubera ubutumwa tubwiye ko tubwihutishe muri iki gihugu byihuse cyane, kubera ibyo yavuze byose ugiye kubisohoza. None Uwiteka Mana, dore nyagasani Mana tugiye kubishyira ku byuma by'abana b'abantu by'abazungu, kugira bizagere ku isi hose. Ndagushimye muri aka kanya rero kuba tugiye kuganira Uwiteka, tugiye kuganira ku ijambo ryawe, kandi udushoboze kandi uduhe imbaraga. Ndagushimiye ku bwa Sipiriti Mwami wacu. Amen. Amen. Hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa mbere 2023, nari ndi gusenga saa sita na 25, ngiye kubona mbona Imana imurikiye itara rinini cyane. Ngiye kubona mbona itara havuyemo ikintu kinini cy'umugabo. Uwo mugabo ngiye kubona mbona iryo tara rirakomeje riramurikiye, havamo umugabo wari wambaye ibintu bimeze nk'ibitare, ariko ibyo bintu by'ibi bimeze nk'ibitare biri gucengerana cyane. Numva ijwi rirambwiye ngo itegereze urebe cyane. Nditegereza, maze kwitegereza nagiye kubona, numva arambwiye ngo reba ku mipaka, reba hirya no hino, kandi icyo ngiye kukwereka uzagende ahantu hose ugitangarize isi, ndetse n'aho usengera uzakibabwire ngiye kuza. Ibyo ngiye kukubwira ntihazagire na kimwe ugabanya. Amaze kumbwira ayo magambo, nagiye kubona mbona imbere zanjye haje icyobo, ariko icyo cyobo nabonaga ari hafi y'umupaka wa Congo n'u Rwanda. Ngiye kubona mbona abantu benshi, mbona muri icyo cyobo bari kucyitegereza, bamwe bahunga cyane birukanka. Ndibaza ndavuga ati, Mana Uwiteka unyira iki cyobo gisobanura iki? Ngiye kubona mbona icyo cyobo kiri kuvamo umwotsi mwinshi cyane mwinshi cyane. Umugabo arongera ambwira ngo mbese ubonye mwiki? Ndamubwira ngo ndikubonamo hari icyobo kiri kuvamo umwotsi mwinshi. Nubwo arambwira ngo komeza witegereze, igihe ndi kwitegereza mbona abantu benshi bari kuva ku mipaka hirya no hino, mbona bari guhunga birukanka cyane. Arambwira ngo reba, komeza urebe. Ndeze hakurya no hino, mbona inyeretse umusozi muremure cyane, ngiye kubona mbona abantu benshi bari kurira, bazamuka bari kurira amarira menshi. Ngeze ndazamuka, maze kuzamuka ariko umugabo uko nazamukaga niko nawe yangendagaho, nkanumva ijwi inyuma zanjye rimbwira ngo genda, komeza ugende, ureba, hari icyo ndagusobanura ugeze ku musozi. Naruriye ngeze ku musozi muremure, nahasanze
nasanze abantu benshi cyane barira baboroga. Nagiye kubona mbona abo nzi n'abo natazi mbona bafite ibintu byinshi cyane. Ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo ubonye iki wikanze. Ndamubwira ati ndabona mbonye abantu benshi cyane kandi bari kurira cyane. Arambwira ngo uko uri kubona bari abantu bari kurira niko n'igihugu kigiye kurira amarira menshi. Kandi uko wabonye kiriya cyobo nikwereka kiriya cyobo kigiye kuzagwamo abantu benshi banze kumvira Uwiteka banze gukiranuka. Maze amaze kumbwira ayo magambo numvishije ngize ubwoba cyane. Arakomeza arambwira ngo ukomeza urebe urebe. Ndareba cyane hamanuka indirimbo y'ijana na 20. Ngiye kubona mbona ndayiririmbye maze kuyiririmba numva mfite agahinda kenshi cyane. Arambwira ngo wigira agahinda. Arampumuriza arambwira ngo umwana wanjye wigira agahinda. Ibi ngiye ibinyeretse ndi kugira ngo ubwo azagende umbwirire ubwoko bwanjye bukiranuke ariko hakwiye kumanwa kubera igihe kirageze cyo kurira. Ibyo byararangiye maze nditegereza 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 ndira cyane nanjye ndirira n'abo bantu turira tusenga Imana ariko abenshi barariraga nabonaga benshi bari kurira barira barira cyane. Niho yanyeretse igitabo kinini kinini cyane. Imaze kunyereka igitabo kinini mbona amazina y'abantu irambwira ngo reba uko nkweretse kiriya gitabo. Reba kiriya gitabo harimo abanyiranukiye. Reba harimo abanyiranukiye banyubaha nibo nanditse mwa kiriya gitabo. Igihe ndi kujijinganya muri njye ndi gutekereza ijwi rirambwira ngo witekereza abanjye dore nabasize mwa kiriya gitabo kinini cyane nkweretse. Arangije ijwi rirambwira ngo genda uzababwire ngo uzabamerereze iri jambo ryanjye yawe muri Hoseya ibice bine ku murongo wa mbere kugeza kane. Reka mpabasomere. I Samariya hazagerekwaho igihano cyaho kuko hagomeye Imana yaho. Bazicishwa inkota, abana babo bato bazavungagurwa kandi abagore babo batwite bazabafomoza. Isirayeli we, garukira Uwiteka Imana yawe kuko wagushijwe n'igicumuro cyawe. Mujyane amagambo mugarukira Uwiteka mumubwire muti udukureho gukiranirwa kose utwakirane neza maze tuzagutambire ishimwe ry'Imana yacu. Abashuri ntibazadukiza, ntituzagendera ku mafarashi kandi ntabwo tuzongera kubwira ubukorikori bwakozwe n'amaboko yacu tuti muri Imana zacu kuko imfubyi ari wowe zibonaho kugirirwa imbabazi. Uzabambwirire ngo iri jambo uzari uzemera kurikurikiza akiyemera kamanga amaso mwese akankuri agakiranuka nzamukiza umuriro gugiye guhuha n'umuyaga gugiye guhuha muri iyi minsi kubera ibintu nako byoroshye. Uzagende ubibambwirire. Igihe amaze kumereza iryo jambo naratekereje nabati Imana zimeze gute. Arambwira ngo reba iri jambo nguhaye ntuzarisobanure ntuzigire urisobanuraho na gato ahubwo uzaribasomere uwukumva azumve uwukumva ufite amatwi azumve kandi uzagende ubarangurire kandi uzabambwirire iby'ukuri ibyo mutumye. Ibyo amaze kumbwira ayo magambo niho nagiye kuna mbona jyatara riragiye imbere zanjye mbona riragiye mbona umugabo arigendeye. Hashije undi mwanya gateya niho nagiye kuna mbona inyeretse idarapo rya Congo mbona inyeretse n'idarapo ry'u Rwanda mbona idarapo rya Congo mbona n'idarapo ry'u Rwanda mbona rirashanyaguwe. Maze kubona rimaze gushanyagurwa ndavuga ati mbese Uwiteka ariya darapo ndi kubona amadarapo yose gashanyaguwe bimeze gute. Uwiteka arambwira ngo reba
niyo mpamvu nabwiye abantu benshi bakiranuka banga gukiranuka none ndebandururutse kandi ngiye kugera mu bihugu bitandukanye ndetse n'abice ku ntebe zabo z'ibyubahiro nabo ngiye kuhagira kandi nago bigeze banyubaha uko bikwiriye ngiye kumva numva ijwi ribimbiye gutyo numva ngize ubwoba icyo nagize ubwoba cyane n'amadarapo imaze kumva ngize ubwoba cyane Uwiteka numva ubwoba buraje mu mutima aramumuriza arambwira ngo mwana wanjye naguhamagaye umwana mutoya genda uzabambwirire ngo ugende hirya no hino ubambwirire ngo ndururutse kandi ndaje muri uyu mwaka 2023 kandi ngiye gukora ibidasanzwe kubera ndi Imana abantu banze gukiranukira banze no kunyumvira none ndaje ari ngende konya kujijinganya arambwira ngo deba ngiye kongera dore ngwaye andi magambo yanjye y'ubwenge niba uzagende ubambwire ngo uwo kumva azumve utazumva uzamwihorere nagiye kubona mbona ndikurira umusozi muremure cyane nanone ndawurira ngeze mu gahinga sanga abantu benshi bari 12 ariko nibo bajuguyemo uwo mugabo yabajuguyemo nange ndimo ngiye kubona mbona muri abo 12 aratubwira ngo deba dore bariya bari kurira amarira menshi ariko mwebwe dore ngiye kubaha akazi gakomeye cyane nagiye inyuma ubwo turi 12 njyewe nagiye inyuma yabo buriye ngiye kubona mbona haje imodoka yari irimo ibintu by'ibikoresho byinshi cyane arambwira ngo niba bira bikoresho ngiye kubaha mugiye kujya mwarira shyamba rinini cyane inyamaswa zose zirimo mugende muzice kandi zivemo kandi ntihazagire n'inyamaswa isigara mu ishyamba nabonaga ari ishyamba rinini cyane rinini buri muntu wese bamuhereza igikoresho uwo bahereje umupanga uwo bahereje isuka uwo bahereje majagu igikoresho cyose ubuhiri bwose bwari burimo n'inkoni buri muntu wese afata igikoresho cye angezeho yamaye umuhoro ndavuga ati Uwiteka nsinda yakwicira zira ntare zijyana mu ishyamba kandi harimo intare zijyana n'inyamaswa zijyana zanjya arambwira ngo ndagutegetse ngo ugomba kujya mu ariya shyamba nasigaye ndi njyenyine nibaza ukuntu ndinjira mu ariya shyamba ngiye kubona mbona ba bahungu binjiye rya shyamba bica inyamaswa nini cyane nagiye kubona mbona rya shyamba baragigabije inyamaswa irimo yose bayica inyamaswa yose bayica ngiyewe wanze nagiye kubona mbona wa mugabo araje arambwiye ngo niba wanze kugenda mu ariya shyamba kwica inyamaswa byagenze gute arambwira ngo jyama ndaryama nagiye kubona mbona ndi gukubitwa inkoni nyinshi cyane maze gukubitwa inkoni nyinshi arambwira ngo genda uko kubiswe ngiye kugura igihano cyo kurira umusozi uko nuriraga umusozi ariko nabonaga ba bantu yohereje mu ishyamba inyamaswa zose bazica ndetse n'inzoka y'inkazi yose bayicira muri iryo shyamba ngeze kuri uwo musozi nasanze umugabo yari yambaye ibintu by'umweru arambwira ngo biba mwana wanjye wanze kujya guhiga nazira mariya shyamba zira nyamaswa none wakubiswe inkoni nyinshi cyane anyaka umupanga nari ifite arambwira ngo ankoraho yankozeho ibiganza bye numva aho nakubiswe numva ndi kugenda ndi gukira ariko nitegereza nkabona n'ubundi rya shyamba barigezemo hagati nagiye kubona mbona wa mugabo n'ubundi wankubise mbona araje yihuta mbona ahamagaye umuhigi umwe aramubwira ngo niba uyu yanze kujya guhiga tumukorere iki aramubwira ngo icyo umukorera ni ukumwica akavaho uwo mugabo wari wambaye ibintu by'umweru yambwiye mu magambo avuga ngo yarambwiye ngo mwana wanjye humura nsurapfa kuba wanze kujya guhiga mwazira mwira kuba wanze guhiga mwazira nyamaswa mwari yashyamba ahubwo ugeze ku buhungiro bwanjye uzagende umbwirire abantu niba uko uri kubona bari abantu bari guhiga uko bari abantu bari guhiga zira nyamaswa niko n'abantu baje kubahiga nagiye kubona mbona ba bantu babahaye mbona bagiye bafashe ibibiriti bacanye muri rya shyamba bararitwitse mbona rya shyamba rirakongotse mbona bumaze gukongoka mbona nta gisimba gisigaye muri rya shyamba ndaza Uwiteka ni ukubera ibyo Uwiteka iri shyamba rikongotse Uwiteka arambwira ngo niba uko rya shyamba barigize niko nabanze kumiranukira niko nje kubaribata
uzagende umbwirire abashumba ndetse n'abapasteri n'abadiyakoni n'abaririmbyi nibakomeze bandi batira inzu nanjye ngiye kuza kubaribata kubera ndi Uwiteka ugutumye uzagende ubibambwirire kandi uzagende ubambwirire ngo niba abo nohereza mu nzu yanjye bamvugire na jambo na rimwe babaha ahubwo babakubitisha inkota ndetse no kubacecekesha irambwira ngo uzagende ubambwirire ngo niba abacecekeshe nanjye nge kubacecekesha irambwira ngo uzagende umbwirire ngo abadiyakoni mbese n'abadiyakoni mwe ninjye wabasizeho kugira mukore umurimo wanjye irambwira ngo uzagende umbwire ngo abapasiteri mbese mwa pasiteri mwe imwicaye kuri izo ntebe zanyu z'ibyubahiro ninjye wabasize kuri izo ntebe irambwira ngo uzagende umbwirire ngo abaririmbyi ngo nibandirimbira muri njye cyagire n'umwe mbona mbese kundirimbira kwabo bizabageza kuki bari mu bujyajya bwabo buri muntu azirana na mugenzi we bizagenda gute irambwira ngo uzagende umbwirire abapasiteri aba uzagende umbwirire ngo abayobozi ba korari mbese ibayobora bakayobora muri ayo makorari yabo nibagera imbere zanjye nicyo nzababaza bazasubiza iki bazambwira iki uzabambwirire ngo uzagende ubambwirire ngo abasambanyi nabo nibasambane vuba kubera nje gukina nabo ndaje kandi nje nihuse cyane genda uzagende uzambwirire abo mu tubari nibagende banywe vuba kandi bamara kunywa vuba kubera nanjye uko bari kunywa niko nanjye nohereje abahigi bo kubahigisha uruhindu kandi buri muntu wese uko nzamuhiga uko buri muntu wese nzaza nkamusura kandi nkamuhiga nta n'umwe uzanakira mwumve kubera natumye abantu benshi natumye abakozi benshi banga kunina uvugisha ukuri n'utavugisha ukuri ndibanze kumwumva ahubwo hari abacecekesheje uzagende ubambwire ngo nibagume ku ntebe izo ntebe zabo z'ibyubahiro ariko intebe zabo z'ibyubahiro dore nje kuzihirika kubera ni njyewe Uwiteka ugutumye amaze kumbwira ayo magambo niho nagiye niho natekereje mu mutima rawati imana bimeze gute umugabo nari ndi kumwe nawe arambwira ngo witekereza byinshi kubera ni njye ugutumye ni njye Uwiteka kandi ihutishe ubutumwa byihuse cyane ugende ubwihutishe kubera ni njyewe Imana ugitumye ni njyewe ugutumye mu matorero atandukanye irambwira ngo uzagende umbwirire ngo amatorero yose aho gava gagira uzagende urangurure uzagende bave mu byo barimo ahubwo banyizerere mu mitima yabo nanjye nzaze mbakize kwa ndi Imana irambwira ngo uko arambwira ngo diba itegereze mu nyanja itegereze inyanja nini witegereje inyanja nini nabonaga harimo ibisimba irambwira ngo deba bira bisimba uko bira bisimba biri mu nyanja irambwira ngo deba bira bisimba nabyo iyo ndamuka naje nimanukiye nta gisimba kizasigara mu mazi na kimwe cyose kizavamo kandi nzagikuramo uko abana b'abantu banze bangomeye niko n'ibisimba byinshi byangomeye irambwira ngo reba uko nkwereka iriya nyanja benshi bazayigwamo igihe amaze kumbwira mu magambo nagiye kuno mbona umugezi munini cyane umeze nka sebeya mbonye ngiye kuno mbona abantu bari kuwambuka bahunga irambwira ngo reba nditegereza maze kwitegereza mbona abantu benshi bari guhunga cyane bambuka umugezi ariko uko bambukaga uwo mugezi wa sebeya nabonaga bagwamo ntihagire n'imbone iherezo ryabo nagiye kubona mbona abahanuzi benshi mbona bakikubita muri uwo mugezi Uwiteka nimaze kubona abahanuzi bikubise mu mugezi mbaza Uwiteka ni ukubera iki irambwira ngo itegereze ngiye kubona mbona abakozi benshi b'abahanuzi ndetse n'abavugabutumwa n'abapasiteri bikubita muri uwo mugezi nabona uwo mugezi guru kubajyana ko simbone iherezo ryabo kuva muri uwo mugezi nkabona na iherezo ryabo ngiye kwambuka muri uwo mugezi ngiye kubona mbona uwo mugezi ndawambutse maze kuwambuka munini cyane umeze nka sebeya uko nambukaga numvaga ndi gukandagira ku musenyi ariko abaje bankurikiye inyuma bose baragiye nkajya mbona bari kugenda bagwa muri ayo mazi ariko ayo mazi simbone iherezo ryabo nabonaga umugezi gubajyana ngeze hakurya ndavuga ngo Uwiteka
witeka barabantu bari kuzira iki witeka ijwi rirambira ngo ndiba ibyo bari kuzira banze kunyiranukira banze gukora ibyange icyo ndashakaho ahubwo bakoze amaso y'abana b'abantu bagenda bahereza abantu imigisha n'ibitangaza kandi abantu barabyizirira sibyo nabatumye rero nababwiye ko nibagende bambwirira abantu bakizwe akiri ku manwa kandi bave mu byaha sibyo bakoze niyo mpamvu nange inje kubaha igihano ku musozi wose ku musozi utuyeho ya umusozi wa kujya no hino nzawugeraho kandi uwo ari wese azanabaza nazanyumva amaze kumbwira ayo magambo niho yongeye kunyereka irindi jambo niho yanyeretse irindi jambo ryanditse muri Bibiliya arambwira ngo deba rira jambo ngiye kukwereka amaze kumbwira aya magambo akomeye arambwira ngo deba rira jambo Yeremiya ibice 15 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 12 yambwira ngo uzagende ubabambwirire ngo uzagende umbwire uzabagende uzabambwirire ngo aya magambo nguhaye ibe uzemera kuyumvira akayumvira agakiranuka nange uko ngiye gusura igihugu cyanyu uko ngiye gusura buri muntu wese akemera agakiranuka niko nange nzabahagararaho nzaba nigiye Uwiteka ugutumye nagiye ko mbona uwo mugabo mbona arigendeye mbona aruruye mbona asezeyeho mbona amaze kuwusiziraho mbona agiye muri cya kitara kinini cyane mbona yuriye yigira mu ijuru nanjye sibira mu buzima busanzwe Imana n'ubwo butuma Imana yamaye n'ubwo nta kindi urakoze mwene data harya wavuze ngo bakwita nde nitwa Ategekimana Claude Ategekimana Jean Claude mu karere ka Rutsiro umurenge wa waboneza harya umurenge wa Ruhango paruwasi nirundoye umudugudu ni wa muremure dusengera akagari ni Rugasa eh akagari ni akagari ka Rugasa